Uno mukobwa avuze nibyo, nanjye ejo bundi nakubitanye n'igikundi. Bwana muyobozi, bwana muyobozi. Akuceceka, umuntu abanza avuga. Uretse nanjye mbivuga, buno bukobwa bwigize ubushano muri karitsiye hose, bugenda bwambaye ubusa, amamini bwabunuje. Ibyo bihurira n'ikibazo bari kuvuga? Ceceke ariko twumvikane. Muyobo, nanjye wampa ijambo. Uyu mugabo ngo niba nyarirashe ntashake abe yisohokeye, kuko ibyo yajemo ntabyo azi. Ndabizi. Njyewe ni ukuvuga, usibye umutekano gusa, erega ntabwo ari nkubito gusa. Aha. Nuko se banyarirashe. Uri umupfunsi. Ndetse n'aba ngaba uko ari babiri, uyu nguyu bizi gushoma n'abanyarirashe. Ako njye ndi inyangamugayo. Ese niba murara ari mwe murara muteza induru? Ariko niba umuntu, ariko muyobozi, tuvugishe ukuri, niba umuntu yinywereye Hasi uraceceka. akizihigwa, agataha ari kuririmbira Imana, abizire. Muyobozi. Ese ubundi banamufasha ari kunya mu bishyimbo by'abandi? Mureke Ariko se twumvikane. Urumva, ntabwo wumva muyobozi nibyo ndi kuvuga. Hano harimo ibibazo bibiri byugarije umudugudu wacu ndetse umurenge, usibye umutekano mukeya uterwa n'aba bagabo babiri n'uwo nkubishye. Nanjye maze iminsi numva, nubwo ntakunze kubamo hano, ariko hari n'ikindi kintu cyo bita umwanda. Si nk'ipantaro koko iheruka kumeswa ryawe? Ariko muyobozi, kano ni agasuzuguro. Umuntu w'umugabo bamugenzura isuku. Ariko Bamugenzura abaturage isuku se? Abaturage beza, Niba mureke atayigira. twumvikane. Yewe. Ese ni Ako wowe? bwana muyobozi, zino mbwa ziri kuza zimenyera umuntu. Yambaye Umuntu yazikubita. Ahubwo siko ndi kubona mwihereranya ijambo, ni mwebwe abayobozi. Mbese Mujye zino mbwa mushaka ziri kuza gukoresha zivuga babahereza. ku bantu, muyobozi, n'iki nacyo ni ikibazo. Ariko muri byo batubwira. Bajye bamenya isuku z'iwabo, bareke kugenda. Muceceke twumvikane.